uko ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Kurikira amakuru kuri Energy Radio buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya za mu gitondo na saa kumi n'ebyiri z'umugoroba. Ni samo ya azuzi ya muri studio za Energy Radio ikaze mu makuru ku buryo burambuye. Dore ingingo z'ingenzi makuru yacu agiye kwibandaho. Muri makuru turaza kubabwira ko ambasaderi Mirenge yashyikirije perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu intashyo za perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ni nako mu karere ka Gatsibo ubuyobozi bwiyemeje kutajenjekera abayobora nabi amakoperative. Turaza kwerekeza mu karere ka Gicumbi aho urubyiruko rwize imyuga rukangurira bagenzi babo bataraha agaciro kwiga imyuga ko bituma hari bamwe bahera mu bukene. Turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda aho muri Kongo Kinshasa ubwato butwaye abagera kuri 3 bwa ruhamye naho abantu 27 baguye mu mirwano yabereye i Tripoli muri Libya mu gihe abandi 106 bakomeretse. Izi ni ingingo mu kanyamakuru ku buryo burambuye. Mbayikaze mu makuru ya Energy Radio na makuru mwateguriwe n'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Energy Radio by'umwihariko mu gisata cy'amakuru. Njye mwumva kuri mikoro nitwa Pierre Bihibindi. Leka makuru yacu tere kuri inkuru ivuga ko ambasaderi Mirenge yashyikirije perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu intashyo za perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ambasaderi John Mirenge yashyikirije perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan intashyo za perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nyuma yo kumuha impapuro zimwemerera guhagararira inyungu z'u Rwanda muri icyo gihugu. Ni birori byabereye mu ngoro ya perezida ya Kasil Al Watan iherereye i Abu Dhabi kuri uyu wa gatatu tariki 13 Kanama. Nyuma yo gutanga izo nyandiko ambasaderi Mirenge yatanze ubutumwa bwo gushima urugwiro yakiranwe muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ndetse yemeza gukomeza kwimakaza umubano n'ubutwererane by'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu haba ku rwego rw'ibihugu byombi cyangwa ku rwego mpuzamahanga. Ambasaderi Mirenge yaboneyeho gushyikiriza Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan intashyo ya Perezida Paul Kagame n'ubutumwa bushimangira ubushake bwe mu gukomeza gushyigikira umubano n'ubutwererane bikomeje gutera imbere hagati y'u Rwanda n'iki gihugu. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan yahaye ikaze ambasaderi John Mirenge aboneraho gushimangira ko Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yiteguye gukomeza guteza imbere umubano n'ubutwererane ifitanye n'u Rwanda bikagira ku rundi rwego. U Rwanda na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu bikomeje kuryoherwa n'umubano uzira amakemwa nyuma y'aho u Rwanda rufunguriye ibiro by'uruhagarariye i Abu Dhabi muri 2015 ndetse Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu igafungura ambasade yayo i Kigali muri 2018. Ejo kuwa gatatu kandi Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Dr. Vincent Biruta yakiriye kopi z'inyandiko zemerera ambasaderi Einat Weiss guhagararira inyungu za Israel mu Rwanda. Dr. Biruta yifatanyije nawe kwishimira kuba ari we watoranyijwe ngo abe ambasaderi wa Israel mu Rwanda, aboneraho no gushima umubano mwiza ukomeje gutera imbere hagati y'ibihugu byombi. Einat Weiss asimbuye Aaron Adam wasoje manda ye akaba yarasubiye mu gihugu cye mu cyumweru gishize. Hari abakorera mu gakiriro ko mu murenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu bavuga ko hari bagenzi babo baza gukora muri aka gakiriro bagahita bakuramo akabo karenge, aho bemeza ko biterwa no kuba basabwa imisoro ihanitse bitajyanye n'isoko ry'ibikorwa byabo. Reka ibindi tubibaze mugenzi wacu Nshimye Lerwa Ibel. Ntago ntekereza ko umusoro watanga watuma udakora ngo bashe, nuko nawe nta mwete aba yabishizemo, yabishizeho umwete yabasha gukora kandi umusoro akawinjiza neza nk'uko natwe tuwutanga.
agaciro ko murenge washyiraho mu karere ka Nyabihu ugasanga mba bahakorera ibikorwa bitandukanye by'ubugeni n'ubukorikori bavuga ko hari bagenzi babo bagenda baza gukorera muri agaciro ngo nabo biteze imbere gusa ngo bakongera bakava bitewe no kwishyura imisoro bavuga ko ihanitse cyane bakajya gukorera mu bikari by'ingo zabo cyangwa bakerekeza mu yindi mirimo gusa nubwo bimeze bityo bamwe basanga uku guhita bacika ku gukorera muri agaciro kwa bamwe mu banyabukorikori ahanini bituruka ku mwete muke kuko nabo ngo iyo misoro barayitanga kandi ubucuruzi bwabo bukagenda ntago ntegereza ko umusoro watanga batuma udakora ubashe nuko nawe nta mwete aba yabishizemo yabishizeho umwete yabasha gukora kandi umusoro akawinjiza neza nkuko natwe tubutanga natwe nyine turayishura undi tugakora yuko nyine ari igihe umuntu yishura umusoro ugasanga umuntu asohoye umusoro mwinshi ariko kugira ngo azabone ibiraka ugasanga ibiraka nabyo niyo mpamvu usanga nyine bari kwanga n'ubundi baraza bakishura umusoro ugasanga na amafaranga nabo bari kubona ariko abagenda iyo hijya nyine bakajya gukorera nko mu rugo babona ya amafaranga yabo na musoro baratanga ndikumva wenda ku musoro batugabanyiriza bagabanyije na babandi bashobora kumva ko bagabanyije umusoro bakaba bakongera bakazi naho mu gakiriro akaba ariho baza gukorera umuyobozi w'akarere ka Nyabihu wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere bwana habana bakize Jean Claude avuga ko dukiriro natwe dusera imisoro nk'iyabandi batanga ndetse ko iyo misoro yanashyizweho n'inama njyanama y'akarere icyakora yasobanuriye abanyabugeni ko hagiye gukorwa igenzurwa ry'imikorere y'abakorera muri aka gakiriro ndetse ko nibinagaragara ko imisoro igora bagakoreramo inama njyanama iziga kuri ikibazo dusora nk'uko n'ahandi basora kuko nanone imisoro basora yemezwa n'inama njyanama ntabwo rero batwavuga ngo basora imisoro iri hejuru mu gihe imisoro basora yaba yaremejwe n'inama njyanama kandi ikurikijwe nanone ibipimo bijyanye n'imisoro n'amahoro wenda icyabamo n'icyo kuba abantu bakurikirana bakareba impamvu y'iyo mvugo imeze gutyo kugira ngo tube twamenye uko bihagaze kuko ubwo nanjye ntabwo navuga ngo nagisobanukiwe neza ku bijyanye n'icyo bifuzaga kuko imisoro tuzi neza ko ni inama njyanama yemeza kandi nayo ikayemeza ishingiye ku bipimo biba byarashyizweho udukiriro hirya no hino mu Rwanda twashyiriho guhuriza hamwe ibikorwa bitandukanye birimo ubugeni n'ubukorikori ndetse hari n'ubwo usanga dukorerwamo n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi mu rwego rwo guteza imbere abakora imirimo mito n'iciriritse ni inkuru ya Nkindi Patrick mu ijwi rya Nshimiye Lerwa Ibel Energy Radio mu karere ka Nyabihu Arakosiane Nshimiye Ererwa Iber akaba ari umunyeshuri wimenyereza umwuga w'itangazamakuru kuri Energy Radio. Reka tuve mu burengerazuba twerekeze mu ntara y'Uburasirazuba. Ubuyobozi bwiyemeje kutajenjekera abayobora nabi amakoperative aho ni mu karere ka Gatsibo. Ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bugaragaza ko butazihanganira abayobozi b'amakoperative bayayobora nabi bakayashora mu bihombo mu gihe amakoperative yashyiriweho kuba inzira nziza yo gufasha abaturage benshi kugera ku iterambere rirambye nibivugwa n'umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Sekanyange Jean Ronald mu gihe hari bamwe mu baturage bo muri aka karere bagaragaza ko mu makoperative babarizwamo bagiye bahura n'ibihombo byatewe no kugira ubuyobozi bubi Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Sekanyange yagira inama abakorera mu makoperative abasaba gushishoza no kwita ku miyoborere y'amakoperative kuko iyo koperative iyobowe nabi ishobora no gusenyuka yasabye abagize komite z'amakoperative kubanza gukora inama mbere yo gufata ibyemezo anababwira ko mu gihe bitagenze neza inzego z'ubuyobozi zitazajenjekera abayobora nabi amakoperative mu karere ka Gatsibo kugeza ubu hari amakoperative agera ku 160 abarurwamo abanyamuryango basaga 81,000 naho urubyiruko rw'izi imyuga rwo mu karere ka Gicumbi rurakangurira abagenzi babo bataraha agaciro kwiga imyuga ko bituma hari bamwe bahera mu bukene reka ibindi tubaze mugenzi wacu Valensi Hagumimana Nisoza kwiga nyine nabonye kwicara mu rugo bitankundi kuko mu rugo n'umundi nirirwaga nta kintu nkora Nari ahantu hari ya Kanombe mu urubyiruko rw'abakobwa n'abahungu rwo mu karere ka Gicumbi rwarangije amashuri yisumbuye nyuma rukomereza mu mashuri y'imyuga n'ubumenyi ngiro ruravuga ko ubwo bahitagamo kwiga imyuga ari bamwe muri bagenzi babo babifashe nko kwisuzugura ndetse no gusuzuguza diplome zabo nyamara bo ngo bari bafite intego yo kwiteza imbere
imbere nk'imwe mu mbarutso yo gutekereza kwihangira umurimo ujyanye n'ibyo bize badategereje gusaba ndetse no guhabwa akazi ahantu hatandukanye. Nari ahantu hari ya Kanombe mu Kajagari nkajya nitegereza mu masaro wenda umuntu agiye kwiyogoshesha, najya mbona nkabona abakwaferi bakorera amafaranga menshi, mitafata icyemezo cyo kwiga kogosha. Ubwo maze kubona igishoro nanjye ashinga agasaro, noneho biba by'akarusho yuko mbona neza yuko habamo amafaranga. Nisoza kwiga nyine nabonye kwicara mu rugo bitankundi, kuko mu rugo n'ubundi nirirwaga nta kintu nkora, mpitamo gufata icyemezo cyo gushaka ubuzima. Byize 2020 niga amezi 7 ibigendanye n'ubutetsi, ariko nagira wenda nk'umwana twiga na kamuzitse ukora iki byumva nkavuga ngo ndi umusiriveri muri resitora, nkamubata ahubwo nawe uzashaka akazi ngo ubwo se abantu bakubonye nibaguseka? Ndamubwira ati nta kibazo nariyakiye, icya mbere ni amafaranga, nicyo shaka ngakibona, sinjye nifuza. Uru rubyiruko rukomeza ruvuga ko kugira ngo wige imyuga izaguteza imbere bisaba kugira intego ndetse no kwigirira icyizere. Ibi byose bikajyana no kumva ko ukwiriye kwitinyuka maze ugakora imirimo ibyara inyungu. Ikibazo kiba gihari kudatekereza ngo wicare urebe imbere uko hazaba hameze, ubundi urabanza kwicara ukareba imbere uko hameze, hanyuma ugafata icyemezo wabonye uko umeze. Inama nabagira ni uko bakwitinyuka. Kenshi na kenshi hari aho bafite ababyeyi bakize, ariko ababyeyi bakize ntabwo baba bagukiri. Wenda kuba umuntu yitinya avuga ngo baramuseka ngo yize imyuga gutya na gutya, ariko nta hantu bihuriye no kuba wajya kwiga umwuga, umwuga ufite ahantu wako. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe imibereho myiza Bwana Bonye Ntwari Jean Marie Vianney avuga ko inzego z'ubuyobozi zafashe ingamba zo kwegera abaturage bagakangurirwa kujijuka mu mitekerereze, hagamijwe no kubaka ubushobozi bw'abanyarwanda cyane cyane urubyiruko. Ingamba twafashe za mbere nk'inzego z'ubuyobozi ni ukwegera abaturage bacu tukabakangurira kujijuka mu mitekerereze, bakumva yuko umuntu akwiriye kuyoboka aya mashuri y'imyuga turafite rwose, bakabasha kwiga umwuga bakabona ubwo bumenyi bazabasha kwibeshaho. Noneho hakiyongeraho yuko nk'anone nk'inzego z'ubuyobozi tugomba kwegera nanone abafatanyabikorwa mu rwego rwo kugira ngo tubasabe kudufasha kubona ibikorwa byakorwa hirya no hino mu midugudu, mu mirenge, noneho ba bantu bize imyuga bakabasha kubona akazi. Mu karere ka Gicumbi kagizwe n'imirenge 21, nibura muri buri murenge habarizwa ishuri ryigisha imyuga n'ubumenyingiro. Ibi bikaba biteganijwe ko nibura urubyiruko rwiga mu mashuri y'imyuga n'ubumenyingiro nk'imwe muri gahunda izafasha kurwanya ubushomeri ruzaba rugeze kuri 60% by'abanyeshuri muri 2024. Imibare yavuye mu isesengura ku miterere y'isoko ry'umurimo rikorwa n'ikigo cy'igihugu kibarurisha imibare mu Rwanda ryakozwe mu Gushyingo 2022, igipimo cy'ubushomeri cyariyongereye kigera kuri 24.3%, ugereranije na 18.1% cyariho muri Kanama 2022. Ibi bivuze ko izamuka ringana na 6.2%. Valensa Gumimana, ENG Radio mu karere ka Gicumbi. Arakoze cyane Valensi Hagumimana. Rejo ku wa gatatu tariki 16 Kanama kuri Kigali Pere Stadium Nyamirambo habereye inama yahuje ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali, abamotari bawukoreramo urwego ngenzuramikorere RURA na polisi y'u Rwanda baganira ku bibazo by'umutekano, isuku ndetse n'imikorere iboneye igomba kuranga abamotari. Umuyobozi wa RURA Engineer Mire Patrick Baganizi yavuze ko koperative z'abamotari zagabanyijwe ziva kuri 41 zigirwa 5 ndetse banagenerwa umwambaro mushya ubaranga. Engineer Baganizi avuga ko izi koperative zizafasha gukemura ibibazo bahuraga nabyo babifashijwemo n'abayobozi bizo koperative. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yasabye abamotari kwitwararika no kugenda neza mu muhanda igihe batwaye ibinyabiziga, kuko usanga aribo n'abanyonzi baza imbere mu bateza impanuka. Yavuze ko iyo umuntu akoze uko ashoboye akigengesera ngo atagire uwateza impanuka, byongera amahirwe yuko nawe ntawe uyimuteza. CP John Bosco Kabera yavuze ko mu muhanda bisaba ko umushoferi atagomba kurangara no kwibagirwa kubahiriza amategeko y'umuhanda ndetse no kugendera mu mukono we mu ruhande rw'iburyo. Yongeho ko gahunda yagira y'amahoro igamije kubibutsa kwirinda impanuka zo mu muhanda kuko zihitana ubuzima bw'abantu. Ati rwose mugomba kumva no gukurikiza
kubakurikiza inama tubagira ariko cyane cyane mugakurikiza amategeko y'umuhanda. Abamotari bibukijwe ko bagomba kujya bagenda bacanye itara ry'imbere kugira ngo moto igaragarire umuntu uri kure yayo kandi ayibone haba ku manywa mu gihe hari ibihu cyangwa mu ijoro. Indi ngingo yagarutsweho nuko abamotari basabwe kunoza isuku ku mubiri na moto zabo kugira ngo batabangamira abo batwaye. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidance Ruwingisa avuga ko mu rwego rwo gufasha abamotari kunoza isuku bazahabwa umwambaro ubaranga kandi bakawuhabwa nta kiguzi. 88 n'ibicumunani Energy FM. Hari abaturage bo mu murenge wa Muko na Kimonyi bavuga ko bishimira kuba hari gukorwa imirimo yo kuvugurura ibitaro byo mu Kabere ngo kuko byatumye babona imirimo bityo bakiteza imbere. Reka ibindi tubaze mugenzi wacu Nyindi Patrick. Noneho n'abasore bafite imbaraga ndetse n'abakobwa n'abadamu bakiri bato bahaboneye akazi, ubu bakaba bari kubona izo kurya zo gutunga imiryango yabo. Ubu rero turishimye. Aba ni abaturage bo mu mirenge ya Muko na Kimonyi bishimira ko kuba hari imirimo yo kuvugurura ikigo nderabuzima cya Kabere ari ibikorwa bishimiye cyane kubera ko ngo byatumye babona imirimo kuri ubu bakaba barabashije kwiteza imbere. Iyi terimo kubakwa buriya kuva bitari byubakwa twari turanga twavaga hano tukora shingiro turanya kinama turamunge ababyeyi babari kuzara bagapfa kubera ko babyeyi batinze, ariko ubu ngubu abadamase babyara kwa muganga, impfu z'abana zaragabanyutse, impfu z'abyeyi zaragabanyutse. Twageze mu gishe rero kuko ubu ngubu babivuguruye ngo babyaguye, kunuva twese serivisi y'umuntu zagenda neza ntabwo tuzajya kuzatuhirwa ko ikindi twasaba no kujya banatwenya n'abandi baganga babaganga hangana bake. Noneho ubu ngubu kubera ko bari kubivugurura bakaba bari kubyagura nabyo biradushimishije. Noneho n'abasore bafite imbaraga ndetse n'abakobwa n'abadamu bakiri bato bahaboneye akazi, ubu bakaba bari kubona izo kurya zo gutunga imiryango yabo. Ubu rero turishimye ku buryo besi n'indi mishinga yaje iraza abasore bakabona ukuntu babona akazi bakabona ibyo kurya. Byashimisha abaturage kandi abaturage twebona twebwe dushaje turi gutega ziravamo ariko abakiri batoya. Ibi aba baturage bavuga bishimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimonyi Madame Mukansano Gudanse ubwo yaganiraga na Energy Radio. Rero abaturage bacu ku mirenge yombi barishimye kuko babonye n'imirimo. Iyo akazi nka kariya kabonetse abaturage bakakora amafaranga, ariko baba banakora nk'abikorera kubera ko ikigo nderabuzima ni icyabo. Umurwayi urwaye yajyayo n'ukeneye ubutabazi bwihuse arahitabariza. Ubwo rero na cyane ko kari akazi kaje mu gihe navuga ngo dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika bikomeye cyane, yatugobotse mu gihe cy'ibiza noneho n'ejo bundi batanga akazi kuri icyo kigo nderabuzima. Hafi miliyoni zirenga 400 zizagenda ku kiriya kigo nderabuzima zisaba ziri mu mifuka y'abaturage. Rero mu by'ukuri icyo mbona byadufashije biri kudufasha ko abaturage bari kwimuka aho bari bari mu manegeka, bari gushobora kubaka amazu mashyashya bava mu manegeka bajya mu gutura heza. Muri ayo mafaranga rero nayo harimo kuyakoresha mu iterambere ry'umuturage. Ikindi hari mwabibonye ku ruhande hari utubutike, amabutike urabona ko yateye imbere, abakozi bari kujya kuguramo ibintu. Isoko rya Nyirambundi wabonye ko rwose ari isoko riryoshye kubera yuko hari abakozi benshi barimo gukora akazi. Rero nicyo nababwira ko twishimye n'iki gihe cya mituweli. Abaturage turi kubona bari gutanga mituweli cyane kubera yuko hari aho bari kuvana amafaranga. Iryo rero turifuza ko n'ibindi bikorwa byaza ari byinshi kugira ngo abaturage babone akazi. Mu Rwanda hari amavuriro mato azwi nka poste de sante agera ku 247, mu gihe ibigo nderabuzima ari 512. Ibitaro biri ku rwego rw'akarere byo ni 40, ndetse n'ibitaro 4 biri ku rwego rw'intara, ni mu gihe ibitaro by'icyitegererezo ari 8. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko hateganywa kongerwa umubare w'abaforomo, aho ni uri umuforomo umwe azajya yita ku barwayi 1,071 mu mwaka wa 2024, kuko ibarurwa ryakozwe muri 2021 ryagaragaje ko umuforomo umwe yitaga ku barwayi bagera ku 2,270. Nkindi Patrick, Energy Radio,
mu karere ka Musanze. Arakoze cyane Nkindi Patrick kuri iyo nkuru yaduteguriye ndetse akaba amazi no kuyitugezaho. Namakuru ya Energy Radio muteze amatwi mushobora kugira mu ruhare mutwandikira kuri page yacu ya Facebook, kuri Twitter ndetse no kuri Instagram. Reka twerekeze kuri inkuru ivuga ko umuganga yatawe muri yombi akekwaho kugurisha imiti yo kuvura imfungwa. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwataye muri yombi Anastase Habiyakare wari umuganga kuri gereza ya Nyarugenge akekwaho kugurisha imiti rwihishwa igenewe kuvura imfungwa n'abagororwa. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry yavuze ko uwo muganga yafashwe ku cyumweru tariki 16 Kanama akaba afungiye kuri station ya RIB ya Nyamirambo mu gihe agitegereje gushyikirizwa ubushinjacyaha. Uwo muganga ari gukorwaho iperereza ku byaha birimo kumena amabanga y'akazi, gusaba no kwakira indonke ndetse no kunyereza umutungo. Yavuze ko uyu muganga yasabaga imiti avuga ko agiye kuyifashisha mu kuvura imfungwa n'abagororwa, we akayijyana kuyigurisha ku bafite farumasi hanze ya gereza. Uyu muganga kandi yashinjwa gufata nabi amadosiye y'abarwayi ndetse no gukata ne binyuranyije n'amabwiriza ya gereza. Tukiri mu mujyi wa Kigali nuko uyu mujyi wa Kigali wakoze umwitozo wo kuzimya inkongi y'umuriro. Ahagana ku isaha 9 nibwo mu nyubako ikora mu mujyi wa Kigali havugiwe intabaza ikoreshwa igihe inyubako ifashwe n'inkongi y'umuriro. Abakozi b'umujyi wa Kigali n'abandi bose barimo bashaka serivisi zitandukanye bakwiriye imishwaro, buri wese yiruka ashaka ubuhungiro kuko batekerezaga ko inzu ifashwe n'umuriro. Uyu wari umwitozo wateguwe n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali kugira ngo bahabwe amahugurwa y'uburyo bashobora kwirwanaho mu gihe abantu bari ahantu bari hafashwe n'inkongi y'umuriro. Ikintu cya mbere babwiwe no gusohoka aho bari mu gihe hafashwe n'inkongi, ndetse niba itaraba nyinshi bakaba bagira ibintu byangombwa basohokana aho bari. Beretswe ko niba ari inkongi ifasha inyubako rusange bagomba guhurira ahantu hamwe hagenwe kandi hitaruye inyubako, bakibuka guhamagara ishami rya polisi rishinzwe kuzimya inkongi y'umuriro. Nyuma yo gusobanurirwa ibyo, baneretswe uburyo bashobora kwitabara mu ngo zabo n'ahandi hantu haba baba bari hagafatwa n'inkongi y'umuriro akenshi iturutse kuri gaze. Beretswe uburyo butatu burimo kuba niba isafuriya yatsemo umuriro ushobora kureba icyerekezo uri guturukamo ukaba wapfundikira n'umufuniko gahoro ukarindira amasegonda 10 umuriro ukaba wazimye. Uburyo bwa kabiri ni ugukoresha ikiringiti gitose aho ugifata ukacyorosa hejuru y'iyo nkongi. Ikindi bigishijwe ni ugukoresha kizimyamwoto aho bibukijwe ko ibikoresho byabo bigomba kumara byibuze amezi 6. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo Dr. Impabwa n'amaguru Merari yavuze ko uyu mwitozo wakozwe kugira ngo abatange amahugurwa ku bakozi. Umuyobozi ushinzwe gukurikirana amahugurwa mu ishami rishinzwe kurwanya no gukumira inkongi y'umuriro muri polisi y'u Rwanda CIP Jonas Rizinde yavuze ko mu gihe umuturage abonye ko inkongi ikomeye agomba kwihutira guhamagara abashinzwe ubutabazi. Ku ruhande rw'abakozi b'umujyi wa Kigali bavuze ko hari byinshi bungukiye muri uyu mwitozo bagiye gukoresha iwabo mu ngo ndetse bakabyigisha n'abandi. Na inteko rusange ya Sena yemeje Mugabo wa Gahunde Maurice ku mwanya wa guverineri w'intara y'Amajyaruguru, Nyirarugero Dansira ku mwanya wa komiseri muri komisiyo yo gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari ingabo, na Dr. Mugenzi Patrice ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'amakoperative. Abategetsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baracyashakisha barokotse nyuma y'uko ubwato butwaye abantu bagera hafi kuri 300 burohamye mu ntara ya Maindombe mu burengerazuba bw'igihugu. Umubare watanzwe n'abategetsi nuko abantu 7 aribo bapfuye, ariko abahatuye bafite ubwoba ko ushobora kwiyongera.
ubwo bwato bwari butwaye abantu n'ibicuruzwa bwarohamye kuwa kabiri ubwo bwari burimo kujyana abantu mu byaro bitandukanye bunyuze mu mugezi wa Rukeni. Ababibonye bavuze ko igihimba cyabwo kibaje mu giti cyacitsemo kabiri bituma ubwo bwato burohama. Benshi mu bari baburimo bari abakozi ba leta bari barimo berekeza mu mugi wa Kutu uri hafi aho ngo bakorerwe igenzura risanzwe rikorwa. Naho abantu 27 baguye mu mirwano yabereye Tripoli muri Libya mu gihe abandi 106 aribo bakomeretse. Ni imirwano yatangiye nyuma y'uko Colonel Mahmoud Hamza uyobora brigade ya 444 atawe muri yombi bikozwe n'ingabo zihariye Zarada la Force Alarda. Inkuru dukesha ikinyamakuru France Info ivuga ko uwo mubare wabaguye muri iyo mirwano ari agateganyo kuko ushobora no kwiyongera. Imirwano yahuje imitwe y'ingabo ibiri ikomeye muri Libya ikabera mu majyepfo y'uburasirazuba bw'umujyi wa Tripoli kugeza ubu ngo imaze kugwamo abantu 27 mu gihe abandi 106 bakomeretse nk'uko byatangajwe n'ikigo cyita ku barwayi b'indembe Centre de Médecine d'Urgence kuri uyu wa gatatu tariki 16 Kanama. Icyo kigo kandi cyanatangaje ko hari imiryango 234 yamaze kuvanwa muri ako gace irahungishwa ndetse n'abaganga n'abaforomo benshi barimo n'abanyamahanga bari baheze mu gace karimo kuberamo intambara guhera mu ijoro ryo kuwa mbere tariki 16 Kanama. Ibitaro bitatu byo mu gice cy'icyaro ndetse n'imodoka z'imbangukiragutabara zasabwe gutwara inkomere ndetse no guhungisha abasivile bakajyanwa mu duce turimo umutekano. Kugeza ubu ngo imirwano irasa naho yahagaze nyuma y'uko yari yatangiye mu ijoro ryo kuwa mbere biturutse ku itabwa muri yombi rya Colonel Mahmoud Hamza umuyobozi wa brigade ya 444. Nta mpamvu zatumye umuyobozi atabwa muri yombi zigeze zitangazwa kugeza ubu, ariko imirwano yabaye hagati ya brigade ya 444 na Force Alarda harimo n'amasasu y'imbunda nini yatangiye mu ijoro ryo kuwa mbere irakomeza igeza no kuwa kabiri mu masaha y'ijoro yewe igeza no kuwa gatatu mu masaha ya mu gitondo. Iyo mirwano yabereye mu bice by'icyaro mu majyepfo y'uburasirazuba bw'umujyi wa Tripoli yaranzwe no kurasa abarwanyi basubizanya ariko amasasu akagera no mu bice bituwe n'abaturage. Yo brigade ya 444 n'umutwe wa Force Alarda ibarizwa mu mitwe ikomeye aho mu mujyi wa Tripoli. Turi kugana ku musozo w'amakuru twari twabategura ariko reka mbibutse ko ambasaderi Mirenge yashyikirije perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu intashyo za perezida Paul Kagame. Naho mu karere ka Gatsibo ubuyobozi bwiyemeje kutajenjekera abayobora nabi amakoperative. Twerekeje igicumbi aho urubyiruko rw'izi myuga rukangurira bagenzi babo bataraha agaciro kwiga imyuga ko bituma hari bamwe bahera mu bukene. Muri Kongo Kinshasa twabwiye ko ubwato butwaye abantu bagera kuri 300 bwaruhamye. Naho abantu 27 baguye mu mirwano yabereye i Tripoli muri Libya mu gihe abandi 106 bakomeretse. Nahansoreje amakuru twari twabateguriye mu itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Energy Radio bamfashije kugira ngo aya makuru abagereho 5/5. Njye bashimira nitwa Pierre Bihibindi. Uko ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru. Abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Ayo yari amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio.